Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese aho muhere hose mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Ubuntu n'amahoro bibane namwe. Ubuntu n'amahoro bibane namwe. Ndabasengeye. Ubuntu n'amahoro bigwire muri mwebwe. Ukurire mu kumenya ubwo buntu butagira uko bungana, ukurire mu kumenya amahoro aruta y'umuntu yamenya. Bizagutumbagiza hejuru y'ibintu byose n'ubutware bwose n'imbaraga zose. Ubuntu n'amahoro bigwire ugwire mu kubimenya mu izina rya Yesu Kristo. Data ni mwiza kuko ari mu munsi turimo. Uwo munsi uhinduka mwiza kuko data urimo. Kubw'ibyo uyu munsi ni mwiza kuko data ari muri uyu munsi. Icya kabiri ni uko data umunsi uratubera mwiza kuko data ari muri twebwe. Si iyo uri ahantu hari umuriro harashyuha, iyo uri ahantu hari ubukonje harakonja. Niba Imana iri kiricyo ahiri hatangira gufata ishusho y'ikiricyo maze hakamera nkayo. Imisozi yagiye yitwa imisozi yera kuko Imana yera yayihagazeho, ngo tubwirwa bivuga ngo none niba Uwiteka kuri muhinduka wera, ariko kandi bigakomeza umunsi ku wundi. Dushimye data rero kubwo kubaho kwe muri twe kuzana impinduka, kuzana itandukanirizo mu buzima bwacu. Mu gitabo muri ubutumwa bw'Inkoko bwanditswe na Yohana mu gice cya 12 twasomye umurongo wa 31 ngo ubu rubanza rw'abisi rurasohoye, ubu mutware w'abisi abaye igicibwa. Narisobanuye urubanza rw'abisi ndetse n'umutware w'abisi ubaye igicibwa. So ubu rubanza rw'abisi rurasohoye, right? So iki gihe cyari igihe Yesu yavugaga amagambo atarapfa, yari arimo ababwira nzapfa, muri make mu minsi mike yari agiye gupfa, kandi ibyo byavugaga ngo urubanza rw'abisi rwari rusohoye. There was an end, hari iherezo ryari rigiye kuza. Kandi navuga ngo urubanza rw'abisi bishatse kuvuga ngo urubanza rwari ku bantu bisi babitewe nande n'umutware w'abisi rugiye gushyirwaho iherezo. Urubanza rwaje ku bantu batarutewe nabo ubwabo, barutewe n'uyu mutware w'abisi rugiye gushyirwaho iherezo. So ni gute uru rubanza rw'abisi, niba ari urubanza rw'urupfu, urubanza rw'ibyaha, urubanza rwo gucibwaho iteka, uru rubanza rurashyirwaho iteka gute, rurasohozwa gute, ruragera ku iherezo gute? Si uru rubanza rw'abisi rugiye gusohozwa gute, rugiye kubaho gute akito? Ubu umutware w'abisi abaye igicibwa. So yari arimo avuga ngo uburyo uru rubanza rw'abisi rugomba guhagarara nuko duca, habaho gucibwa, habaho kwirukana, habaho gukurwaho. Kuko ijambo kuba igicibwa bishatse kuvuga overthrow,
dethrone uwari wimye bakaba baramuheretse ni ngo gukorera kudeta ni ngo kukwimura we wari wimye bagahita bakwimura ku ntebe y'ubwami ku ntebe y'ubutware maze iherezo ry'ubutware bwawe rikaba uwo munsi wahiritswe n'uguhirika ku butegetsi n'uguhirika ku buyobozi n'ukwigiza hirya uwari umutware nibyo bita kubigicibwa kubigicibwa araciwe yambuwe ubutware yambuwe ubushobozi yambuwe ibyo yari afite byatumaga urubanza rw'ordre kuko umutware w'abisi bisobanura the one who defines an order uyu ni utegeka uko ibintu bikwiye kugenda noneho ubwo yari umutegetsi utegeka uko ibintu bigiye kugenda arahiritswe hagiyeho undi mutegetsi undi muyobozi ugiye gutegeka noneho ibintu bishya uko bigenda so Yesu ari kuvuga nde hano rero umutware w'abisi ninde twasomye mu Baroma baradusobanurira kuko nicyo ari kuvuga mu Baroma igice cya 5 umurongo wa 12 ngo kuko bimeze bityo nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe urupfu rukazanwa n'ibyaha ni ku rupfu rugera ku bantu bose kuko bose bakoze ibyaha na hano ari kuvuga ngo bose bakoze ibyaha kuko babikoze ya hano ari kuvuga ngo bose bakoze ibyaha kuko umwe yarabikoze bose ubwo babakoze ibyaha donc bitirirwa ko bose bakoze iki bakoze ibyaha iki ni ikintu gikomeye cyane ni gute umuntu umwe akora ibyaha aranza nkavuga ngo nange nakoze ibyaha narabikoze so ari kwerekana ngo hariho umuntu wategeka kwiyo order igenda siyo gahunda uko igenda hari umuntu wayiteka itera gutyo ngo kandi uwo Yesu kumutware ubwo ni umutware w'iki w'abantu bose w'abisi w'isi yose twada murabizi aha ubutware ku bintu byose ndetse n'ibintu n'abantu so niba muri kumva rero Imana izi uburyo iki kintu cyakemuka kuko ukuyeho uyu mutware ukamwambura ukamukura ku butware hakaza undi mutware mwiza agategeka uko ibintu bigenda bya bindi kumwe yatumye bigera kuri benshi nako n'uyu nguye azatuma bigenda kuri benshi ni nayo mpamvu muzasoma igitabo cy'Abaroma igice cya 5 muvumbure ko ariko bimeze agenda tubwira ngo nk'uko umwe yateye iki ni nako byageze gute uko umwe yabaye yazanye cyakubwo kutumvira Kristo yazanye gukena kubwo kumvira uri kubibona hano ari kwerekana uburyo ordre y'umwe yari imeze yari iteye nta wayihindura kugeza igihe haje ufite ubutware kumurusha ngo ahiri ku butegetsi bwa ahiri ikiragano cye ahiri ku buyobozi bwa ahiri ku butware bwe ashyire yiherezo ku rubanza ruri ku bisi ruri ku bantu arushyirishe yiherezo kubwo kwimura kwirukana kugira igicibwa uwari umutware w'abisi so ku buryo bwonyine bwo gukuke muri icyo kibazo yagomba gukuraho wari umutware w'iki wabise twasomye ku murongo wa 14 muri icyo gitabo cy'Abaroma akavuga ngo icya koruhere kuri Adamu kageza kuri Mose urupfu rwatwaraga ndetse n'abatakoze ibyaha so bya bindi bivuga ngo twabaye abanyabyaha nabwo ari uko twabikoze no babaye twabaye abanyabyaha kuko umwe ufite ubutware icyamubayeho natwe kiri kuvuga ko cyatubayeho nta nicyo twabikoze urumva ibyo ni nka karenga ndetse n'abatakoze ibyaha bihwanye n'igicumuro cyande cya Adam si igicumuro cya Adam cyatumye buri wese aba umunyabyaha simple mbese imbaraga z'ibyo yakoze ntabwo wazicika kugeza igihe haje undi urenze kuri Adam akiso niyo mpamvu tubwira ngo wasuraga wajyaga kuza iri jambo wasuraga wajyaga kuza ariko ushaka kuvuga ngo uyu Adam mureba ni ishusho y'undi wari ugiye kuza uyu Adam mureba asa naho abanjirije undi ukomeye ugiye kuza uyu banje si ukomeye uzaza ni ukomeye muri macye avuga ngo Yesu naza azaba akomeye ndetse cyane kurusha Adam now niba Adam afite ububasha bwo gushyiraho ordre runaka uko ibintu bigomba kugenda abantu bakisanga barinze ari inzira karengane z'ibyaturutse kuri Adam aravuga ngo none mutekereze ni muri ubwo buryo uwo mutware we bisa azacirwaho hanyuma Yesu niyima abantu bose abiherereze abantu bose kuko niyo murongo ukurikira ariko nyiraho harerekana ko ubu mutware w'abisi abaye igicibwa ndagira ngo nongere ngaruke kuri iri jambo uyu mutware w'abisi abaye igicibwa bivuze ngo yimuwe ku butware ahiritswe ku ngoma akuwe mu butware yari afite niba yari afite imbaraga ku nyoko muntu arazambuwe ubusi bukizifite bivuga ngo Adamu akuweho hagiye kuza nde Kristo oh my my
ubundi nushaka kuvuga ngo Kristo arimye uyu munsi wa none ngo nuranze uvuge ngo kandi Adam ibyo yaduteje ntibibaho ntibibaho kubera iki kuko Adam yitwa Adam wa mbere Kristo niwe Adam wa nyuma sibyo ubwo ntabwo ba Adam bashobora kuba babiri bimye cyarimwe nibibaho nta bwami bwimwamo n'abami babiri icyarimwe umwe iyo yimye undi ntabariyo aramutse ajakima muri icyo gihugu bibavuga ngo we wahiritswe ntukiriho wawe undi niwe wajakima narumva ashaka kubyihanganira kwima nawe uhari si ubutware uyu mutware w'abisi yabaye igicibwa kuko yaraciwe imbaraga yari afite kunyoka umuntu imbaraga zo kudushyira mu cyaha imbaraga zo kudushyira mu bunyacyaha no kutuzirikira mu rupfu ngo izo mbaraga yarazatswe yazikuweho haje umwami w'ubugingo haje umwami w'ubugingo haje umucyo w'isi haje agakiza haje buzima haje ubugingo haje ukuri haje inzira haje ubugingo buhoraho niwe wimye niwe wimye ibi bintu bibona none uzumva koko nta butware bw'uwo ariwe wese agufiteho ugufiteho ubutware n'ufite ubushobozi nyine bwo kukugiraho ubutware kandi umuntu wenyine ufite ubushobozi bwo kukugiraho ubutware niwe wituye umutware ni Yesu Kristo wenyine niyo mpamvu ari umwami ntabwo aba umwami ngo kuko wowe wamugize umwami reka tumwimike aba umwami ntabwo wowe wamwimika ahubwo wowe n'ukurekonesa n'ukumenya ko yimye ntacyo wabihinduraho kutabimenya kwawe ntibikuraho ko ari umwami kutabimenya kwawe ntibikuraho ko ari icyo ari cyo ntacyo umwongereraho ahubwo urahirwa iyo umenye ko ari umwami ubundi ukamurekonesa ukamumenya nk'umwami wawe Glory, glory, hallelujah, hallelujah. Ubu mutware w'abisi abaye igicibwa, he's cast down. So is there anything to cast out? Because he's cast out. Uyu niba yirukanwa aciwe, ninde wundi wo kwirukana? Kuko si natwe tumwirukanye, aratubwiye ngo ubu mutware w'abisi abaye igicibwa, si twe tubikoze, ni we ubikoze. Ese hari igihe abantu bavuga ngo ariko, niba Imana ishoboye kuki? Kuki intambara yayinaniye nyine katwohereza Satani kugira ngo ibyo nigeze kubisobanuraho mu ntambara mu mugambi ukomeye w'Imana kuki Imana yananiwe Satani ikamutwohereza yuzitaho ayidi ibyo bitekerezo byose sibyo ibyo bitekerezo sibyo kuko nibyo niba koko wa mugani Imana yarananiwe intambara mu ijuru kayohereza mwize ntabwo yatekereza ko twe turi buneshe ibyayinaniye ariko siko byagenze nge nicyo ndigusobanura siko byagenze ukuri kuri ngo umutware w'abisi yaraciwe yaciye abaye igicibwa na ntariho so aramutse ariho ubwo ariho mu bitekerezo byawe ariko ntabwo ariho mu kuri kw'Imana si ukuri ukurikije icyo twigishwa mu kuri kwa Kristo ntabwo tubona undi mutware uretse Kristo wenyine you see so niba twarigishijwe tukabwirwa iby'abandi batware n'abandi bafite ubushobozi bitari uyu Kristo nyine aho niho ikibazo kiri ngende kukuzanira amakuru akubwira ngo umutware w'abisi yaraciwe hari uwimye uyu munsi yitwa Kristo niwe wenyine wowe umenya ko ari we mutware now iyo utazi ko ari umutware hari ikindi kintu himbaraga hari ikindi kintu uramye hari uwundi uhita uba ubutware hari uwundi utekereza ko abufite uwo rero uko umutekereje ngo arabufite abukugiraho abukugiraho atari uko abufite abukugiraho kuko ari wowe ubimuhaye kuko ari wowe umugize umutware mu bitekerezo byawe ariko kuri kuri ngo ni Kristo wenyine mutware uwa mbere wateje ibibazo yavuyeho twe gushaka gukurura kavuwe akavanywe uyu wimye ni Kristo ni Adamu wa nyuma ni umuntu wa kabiri mutware w'abisi yabaye igicibwa ese turabizi ko yabaye igicibwa cyatugerageza guhanganisha abatware nk'aho ari abatware benshi mbese tugerageza guhanganisha Kristo Yesu umutware wimye nk'aho hari undi ahanganye nawe nawe mwibuka uyu mutware bivuga ushyiraho ordre utegeka in fact reka mbereke icyo bivuze bivuze ngo Yesu yaraze ku establishing the new world order indi ordre igomba gutegeka ku isi igomba kugenda ari byo byitwa ikiragano gishya ari byo byitwa byabyaye ibyaremwe bishya cyangwa se abana b'Imana bakundwa cyangwa ibyo Paul avuga ngo nuko tugendere tubeho nk'abazuke nk'abantu bapfuye bakazuka uzi icyo gintu kubaho nk'umuntu wapfuye akazuka kuburi ikiremwa kirenza batarapfa I mean urarenze uri hejuru Oh my man. Umutware w'ibisi yabaye
igicibwa. Shalom, shalom. Icyubahiro ni cyane.